ikibazo cyari kiriho muri kiriya gihe. Urusengero rwari rumaze kuzura rukoreshwa, ariko haravutse ibibazo bikomeye cyane, batagitanga ibya cumi n'amaturo. Hari haravutse ikibazo gikomeye cyane, n'abaje gutura ari abo batambyi bumvise Imana yavugagaho babikoraga bikiza, baravugaga ngo umurimo w'Imana uragoranye, bakinuba, nyamara barabarewe nibyo bari baratorewe. Ariko havumwe uriganya ufite isekurume mu mukumbi we, akayihiga yajya guhigura Uwiteka akamuhigura ifite inenge. Kuko ndi umwami ukomeye, ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga. Izina ry'Uwiteka ntibari bakiryitayeho, niyo mpamvu Uwiteka yavuze ngo murabaza ngo twagucumuyeho iki, n'ibindi n'ibindi. Baragenda basubira inyuma ku kigero, bari basigaye bakora za divorce. Nyamara wareba ugasanga Imana rero yabibabujije kuva kera, ariko kubera ko batari bakitaho iby'ubuhanuzi, batari bakitaho icyo Imana yavuganye nabo. Ndi uko mucunguzi wanjyariho, kandi kwa maherezo azaka. Umuhanuzi Malaki niwe muhanuzi wa nyuma wahanuye, ni nawe usoza isezerano rya kera. Mu isezerano rya kera turaza kureba ibyo yahanuye, tuze kureba imvugo yakoreshaga. Nk'ibisanzwe ubwo turaza no kugira amasomo tuvanamo, kuko nicyo kiba kigenderewe. Kuri uyu munsi wa none rero turaganira ku buhanuzi bw'umuhanuzi Malaki. Bibiliya imwerekana nk'umuhanuzi wahanuye mu bihe bya nyuma, igihe cyendaga kugera ubuhanuzi bwari bwaravuzwe mbere ngo busohore. Hari ubwari bwaravuzwe mbere ye, bwavugaga yuko agiye kuzaba inzara, iyo nzara ikazaba ari ijambo ry'Imana, kuko ngo abantu bazarishaka baribure. Ibyo byabaye rero muri icyo gihe, kuva yasoza guhanura. Igitabo cye cyangwa se ubuhanuzi bwa Malaki bugizwe n'ibice bitatu. Iyo usomye wumva atangira avuga ngo ijambo ry'Uwiteka yahanuriye Abisirayeli aritumye Malaki. Narabakunze, niko Uwiteka avuga. Nyamara murabaza muti wadukunze ute? Uwiteka ati Esawu ntiyari mukuru wa Yakobo se? Ariko rero nakunze Yakobo. Esawu ndamwanga, imisozi ye nyihindura amatongo, gakondo ye nyiha imbwebwe zo mu kidaturwa. Naho Edomu aravuga ati dukubiswe hasi, ariko tuzagaruka twubake ahari amatongo. Uwiteka Nyiringabo aravuga ati bazubaka, ariko jye nzasenya, kandi abantu bazabita igihugu cyo gukiranirwa, kandi ubwoko Uwiteka ahora arakarira iteka ryose. Hanyuma rero ahita akomeza avuga ibyaha by'abatambyi b'Imana muri icyo gihe. Umwana yubaha se n'umugaragu akubaha shebuja, none niba ndi so mwanyubashye mute? Cyangwa se niba ndi shobuja, igitinyiro cyanjye kirihe mwabatambyi mwe basuzugura izina ryanjye? Ni ku Uwiteka Nyiringabo abaza. Nyamara murabaza muti izina ryawe twarisuzuguye gute? Nuko mwatumye ibyo kurya bihumanye, mwatumye ibyo kurya bihumanye ku gicaniro cyanjye, maze mukabaza muti twagumanishije iki? Mwavuze yuko ameza y'Uwiteka ari amanyagisuzuguriro. Malaki bisobanura intumwa yanjye. Malaki birasobanura ngo ni intumwa yanjye, niko iri jambo rivuga, nk'uko byanditswe n'umwanditsi witwa Chris Moon. Chris Moon akaba ari umushakashatsi mu bya Bibiliya. Atuye Michigan, ariko yavuze ko Malaki bisobanura ngo intumwa yanjye, nicyo yabisobanuye mu magambo makeya. Ni umuntu wahanuye rero nyuma anahanura mu gihe cyari kitameze neza. Malaki yahanuye mu gihe hari hariho abagabo nka ba Ezra, mu gihe cya ba Nehemiya. Yahanuye igihe bari bamaze iminsi mike batashye bavuye mu bunyage,
nyuma y'imyaka 70 batashye bavuye mu gihugu cy'ubunyage bari baranyazwe bajyanwamo icyo gihe none marake rero bari baratashye barageze mu rugo iwabo cyangwa se ibuyuda hari ariho ibibazo n'abasobanuri bushize mvuga kuri Hagayi rero muri icyo gihe marake hari ariho ibibazo byinshi kubwo kubaka inzu y'Uwiteka n'ibindi byinshi yaje ari umuhanuzi watumwe ku Bayahudi bari barageze ibuyuda baratashye yahanura abavuga ngo ni bene Yakobo yabwiraga muri kiriya gihe ariko mu magambo make cyangwa se mu mvugo yeruye no kubwira ubwoko bwose bw'Imana cyo gihe ari w'ibyaha abasobanura yuko hari urubanza rubategereje kuko iby'Imana yari yarababwiye si ibyo barimo bakora bari baratatiriye icyo bavuganye nayo igihe batahaga bavuye I Babuloni Imana yarabafashije barataha bagera imuhira cyangwa se bagera Yerusalemu I Buyuda batangira kubaka urusengero icyo gihe bubakaga bo bari basigaye barwita ngo n'urusengero rwa Zerubabeli urusengero nk'uko twavuze ubushize rwuze imyaka 516 ari nabwo Imana yemeye ko barutaha haba n'ibirori byo kurutaha koko ariko nyuma yaho Nehemiya yaje aje kubaka inkike nk'uko mubizi n'ibintu byari bisigaye byagombaga gutunganywa kuko Nehemiya yaje asanga n'urusengero rwaragiyemo abandi bantu n'ibintu bitari bimeze neza kandi batari bakwiye kuba rurimo Marake rero atangira asomera cyangwa se abwira abahanuzi abatambyi mu mbabarire yuko bari baratatiye icyo iteka avuganye nabo isezerano bari baragiranye ry'amahoro n'ubuzima bw'iteka Imana ikavuga ko ibitazaguma kubera ko bari barishindahiro bari bararahiriye uwiteka kuko bari baragiye kure yiwe ndetse kiriya gihe bari barakoze iby'Imana yanga rero aza ameze nk'ubatonganya ababwira yuko ibyo barimo Imana yabyanze yarabyiyamye ngo kandi mujya muvuga muti uyu muri muraruhanya ndetse murawinuba ni kwiteka nyiringa bavuga kandi muza nicyo munyaze ku maboko n'igicumbagira n'ikirwaye ayo niyo maturo mutura muntura mbese iyo muzana be nibyo nabyakira ni kwiteka abaze ariko yavuma uriganya ufite isekurume mu mukumbi we akayihiga yajya guhigura uwiteka akamuhigura ifite inenge kuko ndi umwami ukomeye ni kwiteka nyiringabo avuga kandi izina ryanjye ari rinyagitinyiro mu banyamahanga nuko rero mwabatambye aho ni mu gice cya kabiri Irindi tegeko nimwe nditegetse nimwanga kumva mukanga kuryitaho nimuheshe izina ryanjye icyubahiro nzabavuma wa muvumo ndetse n'imigisha yanyu nzayivuma nako maze kuyivuma nkuko mutite ku itegeko ryanjye ni kwitekanya n'ingabo avuga dore nzahana imbuto zanyu ari mwe mu binteye kandi nzabasiga amaezi ku maso nayo ibitambo byanyu muzaye yoranwa nayo kino gihe Imana yavugaga amagambo akomeye hari harabayeho ikibazo gikomeye cyane amateka avuga ko igihe Marake yahagurukaga guhanura mu nzu y'Uwiteka hari harabuze amaturo nta bantu bari bagitura hari haravutse ikibazo gikomeye cyane n'abaje gutura ari abo batambyi mwumvise Imana yavugagaho babikoraga bikiza baravugaga ngo umurimo w'Imana uragoranye bakinuba nyamara barabarewe nibyo bari baratorewe niho umurimo bari barahawe nta yindi gakondo bagiraga mu gihugu bagombagaga no gutungwa nabo n'ubwabo kubiturutse ku gitambo ariko baragiye neza umurimo barawuta icyo gihe baragwa basubira mu ntege nkeya
rero Marachi yahagurutse aje kongera komera nk'ukomera ikibazo cyari kiriho muri kiriya gihe urusengero rwa rumaze kuzura rukoreshwa ariko haravutse ibibazo bikomeye cyane batagitanga ibya 10 n'amaturo hari haranadutsemo ikindi kigeragezo gikomeye cyane mu Bisirayeli ba kiriya gihe ngiye kugaruka nkubwira mu kanya gatoya Yesu yaheze kumva dukomeje kuganira ku gitabo cy'umuhanuzi Marachi Marachi agaragara mu hanuzi batoya ikindi abantu bakunda kwibaza ni igihe igitabo cyaba cyarandikiwe ariko iyo ugenzuye bavuga ko gishobora kuba cyaranditswe mu myaka ya 430 nyuma hari nyuma cyane kuko urusengero rwari rwaramaze gutahwa cyararangiye hari shobora kuba yaraciye nk'imyaka 100 abantu bamaze n'igihe batuje barasubiye mu buzima busanzwe nk'uko amateka abigaragaza bavuga ko cyaba cyaranditswe mu myaka 430 bakibaza uwo baracyanditse bamwe bemeza ko ashobora kuba ari Marachi nyirizina ubwe bagendeye ku byo yavugaga n'uko yabivugaga bakavuga ko ashobora kuba ariwe wabariyandikiye ubuhanuzi bwe akabusiga muri icyo gihe bwanditse icyo gihe bandikaga ku mabuye ndetse no kuri za papyrus ariko kandi nanone harimo n'abandi bakeka ko ubuhanuzi atari bo barasize bwanditse kuko muri kiriya gihe hari abagabo bari bakomeye cyane hari hariho bamwe bemera yuko ubuhanuzi bwa Marachi bushobora kuba bwaregeranijwe n'abagabo bari bariho kiriya gihe barimo Nehemiya ndetse na Ezra kuko muri iriya myaka 150 bari bariho mbere y'ivuka rya Kristo niko bavuga ariko nanone bandi bakavuga iyo ugiye mu busobanuro bw'abanyarama cyangwa se bw'abaramayike bemeza ko ubuhanuzi bwa Marachi bwa bwaranditswe na Ezra kuko niwe muhanu niwe mwanditsi muri kiriya gihe wari uriho ukomeye muri kuko Ezra naramubasobanuriye nababwiye ko Ezra ari umwanditsi wari uzi iby'amategeko y'Uwiteka arazi ikintu yari afite impano yo kumenya ibyanditswe no kubyegeranya muri kiriya gihe ntabwo aricyo dutindaho icyo wabyanditse ni naho yaba yarabyandikiye kuko nta nicyo byagufasha cyane ahubwo icyo dutindaho ni ikintu cyatumye ahaguruka guhanura uyu mugabo Iteka ryose y'abantu bavuye mu bigeragezo bavuye no ku rugamba rw'ibigeragezo bari bariho havuka ibintu bitari byiza nkuko amateka abyerekana Chris Moon yagaragaje ikintu cyari cyaratumye Marachi ahaguruka guhanura nari maze kuvuga bikeya nari navuze ko hari haradutse icyaha cyari gikomeye muri kiriya gihe cyabo cyuko bari baranze gutura kandi bakanga gutura bamaze kumera neza urumva bari baratashye imyaka 515 noneho nyuma bamera neza imyaka 100 ari giye gutambuka bameze neza ubuzima bwaragarutse inzu y'Uwiteka ariko ikaburamo abantu abatambyi kubera ko amaturo nta yarakiboneka bari baragiye basura inyuma baragwa izina ry'Uwiteka ntibari bakiryitayeho niyo mpamvu Uwiteka yavuze ngo murabaza ngo twagucumuyeho iki n'ibindi n'ibindi baragenda basubira inyuma ku kigero bari basige bakora za divorce nyamara wareba ugasanga Imana rero yabibabujije kuva kera ariko kubera ko batari bakitaho iby'ubuhanuzi batari bakitaho icyo Imana yavuganye nabo Imana yari yarababajwe n'ibyo bari barakoze iyo usomye ubuhanuzi bwa Marachi 2:11 haravuga ngo Yuda arariganije kandi bakoze ibizira muri Isirayeli ni Yerusalemu niko ijambo ry'Uwiteka rivuga hanyuma rero muri icyo gihe Yuda rigakomeza rivuga ngo Yuda yacumuye ku buturo bwera Uwiteka akunda kuko yarongoye umugore umukobwa w'Imana y'inyamahanga ako kantu mu gatindeho ukora bene ibyo ari uhamagara cyangwa uwitaba Uwiteka azamuca mu mahema ya Yakobo amucane n'utura Uwiteka nyiringabo amaturo
kandi hariho n'ibindi mukora mutwikira igicaniro cy'Uwiteka amarira yo kuboroga mugasuza imitima bigatuma atita ku maturo mutura ntayakire ngo anezerwe. Nyamara mukabaza muti impamvu ni iki? Impamvu ni uko Uwiteka abaye umugabo wo guhamya ibyawe n'iby'umugore w'umusore bwawe wariganije n'ubwo yari mugenzi wawe akaba n'umugore mwasezeranye isezerano. Mbese ntiyaremye umwe naho yari afite umwuka usagutse? Icyatumye aremye umwe se ni iki? Nuko yashakaga urubyaro rwubaha Imana. Nuko rero murinde imitima yanyu hatagira uriganya umugore wo mu busore bwe. Nuko kuko nanga gusenda niko Uwiteka Imana Isirayeli ivuga, nanga n'umuntu utwikiriza urugomo umwambaro we, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Nuko rero murinde imitima yanyu mwe kuriganya. Hano kino gihe iyo Bibiliya ivuze ngo umugore wo mu busore bwawe, igihe batahaga bari bafite ibibazo, bari bafite intambara zitari ziboroheye, bari bafite abanzi hirya no hino, Uwiteka abaha ihumure bagubwa neza, igihugu kirongera kimera neza. Ariko igihe bari bamaze kugubwa neza, ikintu cya mbere bakoze bibagiye gusubira mu nzu y'Uwiteka. Ariko nyamara igihe bari batashye, mwibuke ko bavugaga bakiri i Babuloni baravuga ngo twakongera kuririmba gute, twarimbira Imana yacu dute turi mu gihugu cy'amahanga tukiri abanyage. Ariko igihe batahaga batashye bishimye, uwashatse umugore bakiri abasore amaze kugubwa neza, ubutunzi bumaze kuza, bamaze kumera neza, aramwibagirwa ajya gushaka umugore w'umunyamahanga kazi. Kiriya gihe Maraki ahaguruka guhanura, hari hariho ikibazo gikomeye cyane cya divorce. Badivorusaga abagore babo mu butoya bari barashakanye bakiri batoya ngo bakajya kwishakira abandi bagore. Icyari cyoje bari basigaye banashakana n'abanyamahanga. Nyamara Imana ari yabibabujije, kuko ntabwo Imana igira ivangura, ariko yari yarabatoranije kugira ngo ijye ibarinda, ijye imenya uko ibitaho. Kuko akenshi iyo hazaga muri bo ubwoko bundi buturutse hirya, bazanaga ibigirwamana muri bo ari byo Imana yarwanaga nabo buri gihe ibahora ibabwira ati no, ntabwo mbishaka ibyo ngibyo. Iyo ugenzuye amagambo ya Maraki ajya gusa n'ayo umuyobozi wabo wa kera witwaga Nehemiya, kubera ko bijya kumera kimwe. Igihe Maraki yahanuraga hari hariho ibibazo byinshi, nkuko narimaze kubivuga, ngo gukora divorce byari bimaze ku ikintu gisanzwe. Bakoranaga bari basigaye bashakana n'abanyamahanga batizera izina ry'Uwiteka batanarize. Cyari ikibazo rero cyari gikomeye cyane muri kiriya gihe. Ikindi Maraki yarahanuye ubuhanuzi bwe, bavuga ko bwari bwo bwa nyuma, kuko hari habanje ubuhanuzi imbere ye abari barahanuye kubera ibyaha byari biri mu Bisirayeli muri kiriya gihe. Akenshi iyo abantu bavuye mu bintu bitari bimeze neza bakongera bakagubwa neza, hazamo ikintu nakwita guhuga, agahuge rero kakabatwara, bakibagirwa Imana aho ibavanye, bakibagirwa aho Imana ibakuye. Umvise ko bari bamaze kumera nk'abantu bisanzuye bibohoye, ku buryo bari basigaye bangana iby'amaturo. Iyo usomye gatatu karindwi usanga ari naho abantu benshi bakunda kwigisha, usanga havuga ngo uhereye mu bihe bya sogokuruza by'abasogokuruza banyu bahora muteshuka, mukareka amategeko yanjye ntimuyitondere, nimungarukire nanjye ndabagarukira, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Nyamara murabaza muti tuzagaruka dute? Mbese umuntu yakwima Imana ibyayo? Ariko mwebwe mwarabinyimye. Nyamara murabaza muti twakwimye iki? Mwanyimye imigabane ya kimwe mu icumi n'amaturo. Muvumwa wa muvumo, kuko ishyanga ryose uko mungana mwanyimye ibyanjye. Nimuzane imigabane ya kimwe mu icumi ishyitse mu bishyire mu bubiko, inzu yanjye ibemo ibyo kurya. Wumvise ako kantu? Ngaho nimuyingeragereshe, ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga. Murebe ko ntazabagomororera imigomero yo mu ijuru, nkabasukaho umugisha
mukabura aho mubikwiza nzahana injyanye nyibahora ntizarimbura imyaka yo kubutaka bwanyu iyi ni imigisha babwiraga izabazaho igihe bazaba bagarukiye Uwiteka ntacyo imana ari gukoza ibyo kurya ariko nakubwiye ko abayahudi bari bafite imiryango 12 kuva kera hose kandi umwe muri iyo miryango nta gakondo yari yarahawe igihe batangaga gakondo mu gihe batangaga gakondo bageze ku muryango wa Lewi imana iravuga ngo bazaba banjye bazajya batungwa n'ibyo mu nzu yanjye rero icyatumye nabo basohoka bakagenda abatambyi bari barabuze n'ibyo kurya hari haravutse ikibazo gikomeye cyane mwumvise ko imana ivuze ngo mubizane mu nzu yanjye mu bubiko bw'inzu yanjye haboneke mu ibyo kurya imana se yari ikeneye kurya nta byari ikeneye gusa abandi baradamaraye icyo yashakaga nuko nabo bazajya bazirikana gutanga icya 10 bizana umugisha kuruta ibintu byose ariko nabo umve ko byabaga bisekeje bo batungwaga n'icya 10 n'abana babo ariko nabimanika babwira ati mu cya 10 cyaje namwe mujye mutanga mu icya 10 niba haje za nyirasogereza nabo nabyo nabonaga bazitangira nabonye barazitangiraga icya 10 niba haje amatungo niba haje ibiki mujye mufatamo nayo muyatangire icya 10 kuri ibyo bintu babazaniye imana ntabwo ari ikeneye kurya kuko ntabwo ari umukene ariko nanone igihe cyose inzu y'Uwiteka yabagabuzemo ibintu havukaga ibyaha n'ibyago kuko abatambyi ntihabaga bakiri mu mwanya wabo imana yita kuri twebwe bene data mwari muzi yuko yabonaga ibibazo bagiraga ikavuga ati bazatungwa n'iki se nicyo cyatumaga imana ibuhura ibabwira ati mutanga ibya 10 mutanga amaturo mu nzu yanjye habonekemwo ibyo kurya harimo abagikoresha iri jambo bakigisha bakavuga ngo mutange mutange ni byiza ariko mujye mubanza munamenye igihe ijambo ryavugiwemo n'icyo byari bigamije kuvuga kuko hari igihe usanga abantu baryigishije rimwe na rimwe ugasanga baragoretse batabanje gusoma ibyari byabanje imana yabanje kunegura abisirayeli ababwira ibintu byari byarabaye bikomeye cyane ntabwo icyaha cyari gikomeye muri kiriya gihe cyari kibangamiye imana ari uko icya 10 kitatangwaga bari barayiteye umugongo bari barayimye amaso nyamara ari ibaha ibyo batunga ariyo mpamvu ivuga ngo mwavuga ngo mwanyima ibyanjye se yego icyo byari byarabazaniye rero hari haravutse ibyago inzara ubukene yewe hari haravutse n'amapfa kubera iki kubera yuko bari baribagiye iby'Imana yavuganye nabo igihe cyose twibagiye icyo Imana yavuze kuri twebwe haza ibyago hanaza ibibazo byinshi rero nicyo cyatumye Imana yongera kubakangura muri ubuhanuzi bwe kandi Maraki mbere yuko asoza guhanura isonye mu gice cya gatatu cy'ubuhanuzi yerekana ko mu minsi izaza mbere yuko agenda hagombaga kuzaza undi muntu w'integuza kandi uzabuteguriza undi nawe iyo usomye mu buhanuzi bwa Maraki gatatu rimwe aravuga dore nzatuma integuza yanjye izambanziriza intunganyiriza inzira umwami mushaka azaduka mu rusengero rwe ariko intumwa y'isezerano mwishimana dore iraje ni kuyiteka nyiringabo avuga ninde uzabasha kwihangana ku munsi wo kuza kwe ninde uzahagarara ubwo azaboneka kuko ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshi kandi azicara nk'ucura ifeza akayitunganya akayimaramo inkamba azatunganya abahungu ba Lewi abacenshure nk'uko bacenshura izahabu n'ifeza maze bazature Uwiteka amaturo bakiranutse maze amaturo y'Ubuyuda n'Yerusalemu azanezeza Uwiteka nk'uko yamunezezaga mu minsi ya kera no mu myaka yashize kino gihe iyo wumvise ubuhanuzi bwe yararimo ahanura kuza kwa Mesiya yarimo ahanura kuza k'umwami Yesu Kristo ariko niwe wenyine wahanuye yeruye yuko agiye kuza Yohana iyo byumvise bitamva ko yarimo ahanurira Yohana avuga yuko hagiye kuza undi muntu w'integuza igihe yabivugaga abantu bagira ngo bigiye guhita biba abantu benshi bibwira ko Yesu yaheze mu mva abandi baradamaraye ngo Yesu nazagaruka
igihe maracya hanuraga ibingibi bavuga ko nyuma yuko abihanuye habayeho igihe bita ngo ni umutuzo w'Imana cyangwa se silence silent of God cyangwa se Imana aracecetse izwi ry'Uwiteka riba ingume kuva icyo gihe ahanuye bavuga ko abaracemwe imyaka 400 ariyo abateoloji bakunda gusimbuza rwa rupapuro ruba hagati muri Bibiliya hagati isezerano rya kera n'irishya rw'umwe rutagize ikintu kiriho bakavuga ko rura rupapuro ruhagarariye iyo myaka 400 haciye igihe bagiye kumva bumva haje undi mugabo azavuga ngo ndijwe ryurangurira mu butayo mutunganye inzira z'Uwiteka muribuka ko igihe bajyaga kureba Yohana bamubajije ngo ese niwe wari ukwiriye kuza abantu bari babatumye cyane cyane abafarisa bari barasomye bari abantu barasomaga uyu munsi dufite ikibazo gikomeye cyane Bibiliya igira abantu benshi bayinenga ariko bamwe mu bayinenga bataranayisomye bitewe n'amakuru mabi bayifiteho gusa ariko bari abantu barasomaga pe uretse uwari waramuvuze Yesaya wari waramuhanuye kera ariko Malaki nawe yarasize amuhanu yavuga ngo dore integuzi igiye kuza rero niyo mpamvu baje bakamubaza wowe urinde se uje uvuga wowe urinde kuvuga ngo urabatiza abantu tujye kubwira gute abadutumye tubabwire kuri inde wewe waje ni wowe se wa wundi wari ukwiriye kuza urinde se ni wowe Eliya se ati ntabwo niwe urinde se nibyo bibazo bari bafite bari bazaga uyu muntu utangiye guhanura kandi se aje avuga mu izina ryande nuwa hehe ajate kiriya gero bari bafite ibibazo byinshi bashakaga kwibariza Yohana kuko yaraje avuga ngo jyewe ndijwe ryurangurira mu butayu icyo gihe rero bibazaga uwo Yohana se ijwi ry'urangurira mu butayu ntabwo iyo mvugo bayumvaga rero byabaye nk'ibibatonda baraguruka rero bajya kumubaza ariko niwe bari barahanuriwe Icyo gihe Yohana yahuye n'abantu benshi bamubazaga babaga batumwe n'abafarisayo n'abigisha amategeko n'abanditsi baramubwira bati tujye kubwira gute se abadutumye y'ukurinde nicyo cyatumye arabasubiza ngo mugende mabwire ngo gende ijwi ry'urangurira mu butayu kuko yarabatizaga abantu anafite ubutware bukomeye cyane yarafite autorite abwira abantu ngo mwabana b'inshira mwirinde babwiye iby'umujinjye kuzatera avuga ko nawe ari integuza kuko inyuma ye hagiye kuza undi muntu icyo gihe rero bo bari barasomye igihe bajyaga kumubaza kwari kugira ngo bamenye uwo ari we uje bari barahanuriwe yuko Eliya ashobora kuzagaruka kandi igihe bari bamutegereje bumvaga azaza afite n'ubwo butware ariko si icyo gihe yajemo uwo bitiranyaga na Eliya ntabwo ari we oya Eliya ahubwo yaje kugaruka nyuma igihe yahuraga na Yesu kuri wa musozi bari kumwe na Mose ngibyo rero Malaki rero yarahanuye hashira imyaka bavuga ko yaba haraciye imyaka 400 bategereje isezerano ariko igihe cyarageze rirasora kuko Imana ntabwo ibeshye ikindi yahanuyeho n'umujinya w'Imana uzarya abanzi b'Uwiteka nk'uko n'abandi bahanuzi bose bari barabihanuye ariko igihe yahagurukaga guhanura ibibazo byari biriho nyamukuru Abisirayeli bari baribagiye Uwiteka nyamara Uwiteka rero abakora ibintu bikomeye cyane bari barubatse urusengero rubagoye ariko bamaze kurwubaka barucikamo n'uyu munsi hano nibyo bibazo biracyariho abantu bagakora Uwiteka bashyizeho umutima bavunika ariko bamara gusubizwa igihe cyagera ibyo bavunikiye ugasanga barabitaye bateye Uwiteka umugongo nabo bakaga bavunika
insengero urusengero giye barwubakaga ntabwo byari byoroshye bari bafite abanzi barwanaga nabo kumanywana nijoro bari bafite ibitero bituruka impande n'impande icyakora ntabwo ariko byakomeje kuko bamwe bagezeho nyine bacika intege baragwa basubira gukora ibyaha uwiteka rero ababujije bashaka abagore b'abanyamahanga bamwe baradivorsa batangira kujya basenda abagore bari barashakanye nabo ngo bo mu busore bwabo kandi uwiteka arabaye umuhamya mu gihe babashakaga ngo batangira kujya babariganya n'ibindi n'ibindi icyo cyatumye rero ahaguruka ikindi mu nzu y'iteka ntiyari akibonekamo ibyo kurya abatambyi basohoka mu nzu y'iteka barigendera kuko babonaga nyine ibibazo byari byaravutse n'ibindi n'ibindi ubuhanuzi rero bwa Malaki bwaje bumeze nk'inkangu ararume bwarakanguraga babwira muri kwica ibintu muri kwica ibintu kuko Imana ari urukundo rero yari igambiriye ko bagaruka kuri yo kugira ngo bongere bakore imirimo yayo